Basubagira, basubagira. Karame, cyarukwe ngahore. Mako gatebe. Cyagenze bite? Mbega hashize. Komerutse se wavuye ahangaha ugamitse ushinjagira mu nkweto, ukaba ugarutse usimbuka akaguru kamwe, byagenze bite? Dore yego mwana. Ah, wowe uraseka. Eh. Nshakira urwembe, nshakira urwembe. Urwembe? Eh. Hashize. Uraseserewe se? Gira vuba se ariko, rwa rukweto rwabaye ruto. Eh, Nga nze ndebe. Eh, ndebera. Nakubwira ngo urushyira abazi kudoda ngo nayanjye. Ewe, rwandiye bikomeye. Eh, ubu ngeze ahangaha rwose umutima uterera mu mano ari ugushinyiriza. Urwembe se maye, ahangaha hari agasate. Agasate rwose kajyaga kaba ahangaha, ngaka da. Eh, nzanira, nzanira. Gira Imana ndakabona. Nzanira rwose, ndaca hino rizajya rihumekera, nta kundi byamera. Yego nyagasani. Ino. Rijya hanze andi ari mu rukweto. Rwose singiye gupfa ngo ndapfira ifiyeri. Ariko noneho ibintu gukora ni igitangaza. Ibiki niba ari ibyo rero, ndumva ahubwo wakata inkweto zombi nibura zikaba zimeze kimwe. Mvu n'umugore Wagira ngo niko zakozwe. Mvira nawe, ubwo se upfuye ijisho rimwe n'irindi warikuramo ngo imisaya yombi imere kimwe?